tumenye tuzirikane mutagatifu Kizito Mihigo. Bavandimwe, uyu munsi ni ku itariki 20 z'ukwezi kwa 9 mwaka wa 2020. Muri kumwe nanone n'umuvandimwe wanyu Christina, mubana muri iki kiganiro muri gihe cya weekend. Kristo Yezu akuzwe, kandi mwese mbifurije icyumweru cyiza. Kubatangiye kugira icyumweru abatarakigeramo nabo ubwo turategereza ko ayo masaha agera. Twifuza dukomeze tugire icyumweru gihire twese, kandi dufatanye gusenga mu masengero zose aho turi hirya no hino ku isi, dusabirana bamwe ku bandi. Yego, tugarutse rero muri cya kiganiro dukomeza dusoma ubuhamya mutagatifu Kizito Mihigo yadusigiye mu gitabo cye. Turatangiza agasengesho gato cyangwa akaririmbo gato, twiyambaza imbaraga z'Imana kugira ngo zidufashe muri uru rugendo rutagatifu twatangiye, kugira ngo Imana Uwiteka akomeze ahe imigisha abumva ubutumwa bose, kandi akomeze atwohereze roho we, adukomeze aduha imbaraga n'ingabire zo kugira ngo natwe tuzabemo abatagatifu b'ubutaha, abatagatifu bashibutse ku ishami rya mutagatifu Kizito Mihigo. Yego, ubu rero turatangiza agasengesho hanyuma tujye mu butumwa nyirizina. Nyagasani, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Nyagasani, bumbura umunwa wanjye ngusingize, ngwino ufashe Mana yanjye, tebuka untabare Nyagasani. Muryango wanjye nagutwaye iki, icyo se nagucumuyeho ni kihe, ngansubiza. Njyewe nakuvanye mu gihugu cya Misiri, ariko wowe wateguriye umukiza wawe musaraba. Muryango wanjye nagutwaye iki, icyo se nakubabaje wowe ni ikihe, ngaho nsubiza. Njyewe nagukinguriye inyanja, wowe ukinguza icumu urubavu rwanjye. Muryango wanjye nagutwaye iki, icyo se nagucumuye wowe ni ikihe, ngaho nsubiza. Iyo ni indirimbo isanzwe ya Kiliziya Gatolika, ariko mutagatifu Kizito Mihigo yayikora interpretation, irahari kuri YouTube. Ni indirimbo y'amaganya, ni indirimbo mbese umuntu wese yagombye kuririmba mu gihe ari mu bigeragezo, cyane cyane igeragezwa n'inshuti wizeraga, ukageragezwa n'abavandimwe muvukana, ukageragezwa n'inkoramutima zawe witaga inkoramutima zawe, ukabona barakugambaniye. Impamvu rero nayiteguye uyu munsi ni uko ijyana n'ubutumwa turi busome mu byo yaduhamirije. Yego, nibyo ngezeho rero. Aragira ati, mutagatifu Kizito Mihigo aragira ati, ubwo buhamya bwavugaga ko data yaba yarishwe n'itsinda ry'abahutu b'abahezanguni riyobowe na muganga w'akarere.
ubwo nakomerezagaho ejo nababwiye ko bakomezaga bamubwira ko papa we ari mu nkamba hanahana i Burundi mu nkuru z'impuha nyine zo mu nkambi. Arakomeza zitega amatwi ariko byenda bijya kurangira yaje kubona nyine ubuhamya bwavugaga ko papa we yishwe n'itsinda ry'abahutu b'abahezanguni riyobowe na muganga w'akarere. Agakomeza agira ati mbere ya jenoside ku kigo cy'amashuri abanza y'Ikibeho umukobwa w'uwo muganga yari inshuti yanjye magara Blandine Fifi nanjye twaruzuraga twarakundanaga pe muri rwihishwa twandikiranaga utubaruwa mu ishuri tubwirana ko dukundana urukundo ariko nyine rwa cyana ariko ibyo byatumaga turenga cyangwa tudatekereza ku moko yacu adahuye cyangwa imibereho yacu itandukanye. Byatangiye dufite imyaka 9 ntitaye kuko ari umuhutukazi kandi nawe yarazi ko ndi umututsi ariko nta kibyo byari bitubwiye. Aya magambo Mutagatifu Kizito yanditse mu gitabo cye. Uyu munsi rero ibingibi ari kuvuga Mutagatifu Kizito Mihigo n'aba ari kuvuga n'abantu nzi tuziranye nk'uko uziranye n'umuturanyi nk'uko uziranye n'undi muntu wese mwabanye igihe kirekire kuko nababwiye mu butumwa mu buhamya bwanjye ko nabaye Kibeho. Ahangaha ari kuvuga ndahaza bari kuvuga nzaba ari bo. Uyu muganga avuga ni umuganga ukomoka muri komine yitwaga Nshiri akaba amazina ye bwite yitwaga Mutazihana Nathanael n'umugore we Melanie. Bari batuye ahantu twitaga ku cyapa. Melania umugore wa muganga yakoranaga na papa wa Kizito na mama we ku mashuri nyine abanza ariho bigisha mashuri abanza y'Ikibeho. Mutazihana Nathanael yari assistant medical wa local w'Ikibeho niwe nyine washinzwe iryo vuriro ry'Ikibeho twese niwe twivuzagaho ari abanyeshuri mbese urabyumva ni ako gasantre ka Kibeho muganga niko konyine kari gahari nta utamuzi. Hari naho ndetse Kizito yagiragaho mu buhamya bwe akamwita doctor ntabwo yari doctor ntabwo yari docteur ahubwo yari assistant medical. Bari abakera abaga bazi ubwenge cyane bazi ibintu byinshi bafite experience nyinshi niwe watuvuraga rero Ikibeho. Aba rero avuga bose ni abantu tuziranye nyine nk'uko uziranye n'abandi bose muturanye igihe kirekire cyangwa mubanye bari inshuti bari abavandimwe bari abantu tujya gusura tukararayo tugapasa weekend tukararayo tuganira kuko twari tuziranye birebire birenze kumenyana n'umuntu mwahuriye ahantu gusa. Aba rero bari abavandimwe bari inshuti basabanaga nyine no kwa Buguzi Augustin kuko bari abantu nyine baturanye urabyumva baturanye aho kandi basangiye n'akazi n'uwo mugore wigishanyaga nabo na muganga avura abantu bose. Kizito aravuga uyu munsi uburyo nyine yakundaga n'umukobwa wa Mutazihana witwaga Fifi mu kazina k'akabyiniriro ariko undi bamwitaga Blandine rero nawe nkaba muzi ko najyaga iwabo nanjye najyaga iwabo kenshi muri weekend niwabo bakaza kundebaho nari ncumbitse nyine imbere y'iyo dispensaire Kibeho. Abavuga rero bose ndabazi waravuga ku rukundo nyine yakundanye n'uwo mwana atitaye ku moko. Iki ni ikintu cy'ingenzi. Uru ni rwo rukundo genuine n'urukundo rw'ihame rukomeye rw'uko ugomba gukundana n'umuntu utari by'ubwoko bwe. Kinaro ni ikindi gihamya gikomeye cyerekana ubutagatifu bwa Kizito Mihigo. Mu rukundo rwe ntabwo yigeraga atekereza ku moko. Nubwo yari azi neza ko Blandine akomoka mu Bahutu na Blandine akazi ko Kizito akomoka ku Batutsi ariko akenshi nabibonye ku bantu bo muri Nyaruguru nyine hari adukomoka ntabwo mu by'ukuri abantu amoko bari bayitayeho
kuko nabonaga abantu family mixed nyinshi cyane ku buryo byari bigoye cyane muri Nyaruguru kumenya ngo ese bariya ni abatutsi bombi, umuhutu n'indi umututsi. Abahutu bo muri Nyaruguru baravanze too much bikabije ku buryo kugira ngo uzamenye uri umututsi wari we n'uri umuhutu wari we byari biruhije bigoye. Ndumva nawe basobanuye ahantu henshi ko muri Nyaruguru ntabwo washobora no kubona urugo rurimo abana babiri b'abatutsi abandi ari abahutu bakareranwa babiziranyeho cyangwa batabiziranyeho, ariko banabimenya ukabona ntacyo bibabwiye. Ibyo byabaga bitewe n'abagore babyaye abana batutsi ku batutsi bakabashakana ku bahutu, cyangwa se abahutukazi bakajya ku batutsi bakajyanamo abana b'abahutu bakarerwana nabo bahabyara, ugasanga ni ibintu bivangavanze ku buryo nta muntu muri Nyaruguru watekerezaga gukomoza ku by'amoko cyane, kuko ari gusanga uramutse ugiye kuronda koko wasanga uri kwironda nawe ubwawe. Nuko byari bihagaze, sinzi niba ni bugubu ariko bikimeze, ariko mu ibyiruka ryanjye niko nari mbizi, niko nabibonye. No kugira ngo umwana azamenye ngo ni umututsi hano umuhutu ntago byari byoroshye, keretse nyine nk'iyo ku ishuri babibazaga bakabaza indaga bakavuga bati hari ibyo mwuzuzeho niba muri hutu tutsi, abana bamwe bakabiyoberwa ese turi iki, ukumva ntubizi. Noneho abana bamwe bakanacangirwa akabona nk'abana babana bamwe banditseho tutsi abandi wari umuhutu, bishoboka bite tuva imwe umwe ari umuhutu undi ari umututsi, ugasanga birayoberanye. Ariko ntabwo babihaga agaciro kanini cyane. Ntabwo rero bintangaje ko Kizito Ruzuraga na Fifi ko nabonye abandi bana benshi cyane batitaga ku bwoko ahubwo bitaga ku rukundo. Ukunze ukaba umukunze nyine, kuko ni rwo rukundo, kuko niyo wakunda umuzungu niyo wakunda umwe umu-Asiatique ukomoka muri Aziya ukomoka hehe, ibyo nta kintu byari bivuze. Urukundo nta mupaka rugira. Niryo somo twakura muri uyu munsi, ko urukundo nta mupaka rugira. Urukundo ni ikintu gikomeye cyane. Irindi somo twakura muri uyu munsi nuko tutagomba kwinubira imisaraba iyo abantu twizeraga, abantu twakundaga, abantu twumvaga twagirana igihango, tukabona aribo badutatiye, tukabona aribo batugambaniye. Urabona Papa Augustin na Papa Mutazihana Nathanael, umwari w'umudirekiteri w'ikigo cy'amashuri, undi ari shefu w'ivuriro ry'Ikibeho, barasangiraga, baragendanaga, bari baziranye n'abana bakundana. Ariko ishyano rya jenoside ryadutse, Kizito duhamiriza ko Papa Nathanael Mutazihana yagambaniye Papa Kizito Augustin, kandi bari abantu basangira. Zero nakaga gakomeye, ibyo ni satani ubiyobora mu mw'abantu, umuntu mukaba mwaranywanye mwarahaye igihango, ariko satani yatera akabwiriza abantu gucikamo ibice, kwicana kandi ari abavandimwe, kwicana kandi barahanye igihango cyangwa bagomba kuzagihana. Mbese satani aje kwica urwo rukundo rw'umwimerere, urwo rukundo rutita ku moko, urwo rukundo rutita ku bidutandukanya, ahubwo urukundo ruhebuje, urukundo Imana Data ashaka ko tugira, rwa rukundo rutagira imipaka. Bakristo bavandimwe rero, banyamuryango remezo b'umuryango wa Kizito Mihigo, namwe bandi mwese muri kumva ubu buhamya tubaha ku buzima bwa mutagatifu Kizito Mihigo, twagira ngo tubabwire ko mbabwire ko ibi ntibyabaye kuri Kizito wenyine. Nkomeza ngereranya ubuzima bwa Kizito Mihigo n'ubwa shebuja n'ubwa papa wacu mukuru Yezu Kristo, cyangwa umuvandimwe ko twamwita kose, mpora mbigereranya kuko umwambari w'umwana agenda nka shebuja. Nibyo rero na Yezu Kristo byamubayeho, yari afite intumwa 12, havamo imwe yitwa Yuda, niyo yamutanze iramugambanira. Urumva Yezu Kristo intumwa ze zose zari zifite igihango cye, kuko ari we wazitoreye, azikunze, azikazigisha kugira ngo zizigisha amahanga yose. Ariko Yuda yavuyemo, satani iramutera agambanira umuntu bafitanye igihango, atanga inshuti magara, umuyobozi we, umuremyi we, umutegetsi we, aramutanga mu banyabyaha b'abafarisayo ngo bazamwice.
n'ibitubaho rero mu buzima. Isomo ry'uyu munsi rikomeye, twemere duheke imisaraba. Uwo wibwira ko musangira uyu munsi ejo ashobora kukugambanira akakubera Yuda. Uwo muvindimwe mu nda ya so na nyoko, cyangwa se mu muvindimwe igice kituzuye musangiye nyoko gusa cyangwa musangiye so gusa, uwo muturanye mwarakundanye mugahana ibihango bikomeye, ashobora kugira gutya umunsi umwe akagutanga akakugambanira, cyangwa agasanga aho bagutera amacumu, aho yayafashe ngo yakumire nawe akafata kongera amanda akaguteragura. Bavandimwe, twemere twihanganira imisaraba, twemere twihanganira abatugambanira, twemere inshuti mbi zitugeraho uburyarya ukagira ngo kamuha roho yawe yose, ukamukorera ibyo utekereza byose, ariko uje ukabona ukamusanga mu bakugambanira, ukamusanga mu bakugirira nabi, ukamusanga mu batakwifuriza ibyiza. Ni ukuri duheke umusaraba, tujye dupfukama dutabaze Yezu Kristo. Tuyu musaraba warumuhaye nk'uko n'umwana we na Yezu Kristo yawuhetse i Karuvariyo. Mpa gukomeza ntera intambwe n'ubwo ndemereye, ariko uzu ntabara umfashe kuwuheka kugeza igihe nanjye nzawugereza i Karuvariyo, noneho ukazambera n'iteme ryo kwambuka Yorodani ngana muri Yeruzalemu nshya. N'iryo somo rikomeye. Mwese mwisuzume mu buzima bwanyu, murasanga hari abantu babagambaniye cyangwa bajya babagambanira. Mwebwe mwabizeraga, mwabakundaga, mwebwe mwarabakora ibintu byose byiza bibaho mu buzima, ariko ukabona akwituye nabi utakiga ko yakwitura. Bavandimwe, ni usanga bimeze gutyo, ugasanga ari umugabo wawe cyangwa umugore wawe, ugasanga ari umuvandimwe wawe cyangwa umuturanyi wawe, ugasanga ari uwo mwiganye cyangwa umuntu wese wumva gufitemo ukwizera n'urukundo rukomeye, ukabona akugambaniye. Ntuzamuvume, uziherere, umusengere, umubabarire umutima wawe. Naza gusanga agutegera amaboko ngo mwongere muvindimwe, umubabarire. Natanagusanga umwihorere, umusengere, wicecekere. Imana yo ireba ibibera muri roho no mu mitima y'abantu, izamuhindura kugarukire. N'iryo somo ry'uyu munsi rero, nk'uko Kristo yemeye agaheka uyu musaraba, akajya twababwiye ko yagiye kureba uyu mutazihana avuye mu Bubiligi asubiye mu Rwanda, ajya kurana n'uyu mukobwa Fifi, arabahumuriza ababwira ko urukundo yarabafitiye n'ubakirufite. Nuba hari aho tuzabisanga mu gitabo imbere. Kizito rero yatubereye urugero rwo kubabarira no kwihangana. Kizito atubera urugero rwo guheka umusaraba nk'uko Yezu Kristo yawuhetse. Isomo rero ribujyane n'uyu musaraba Kizito yahetse, n'ubu bugambanyi papa mutazihana yakoreye papa Kizito n'abandi bose ubwo bikibeho nyine basangiraga. Uyu nuko yamuvuze mbere, wenda se ni warushoreye igitero, wenda se yari kuri barriere, ntago nzi ko byagenze. Ku rubanza rwabo ntago narukurikiye ngo menye exactement uko byari biri, ariko ibyo byose yamuvuzemo ko yari mu bagambaniye papa we. Bikaba rero bidatangaje kuko na Yezu Kristo yagambaniwe na Yuda. Isomo rero ry'uyu munsi turasoma mu Ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Matayo, umutwe wa 26, umurongo wa 14 kugeza ku wa 16. Ubugambanyi bwa Yuda. Nuko umwe muri ba 12 witwaga Yuda Iskariyoti asanga abatware b'abahereza bitambo, arababwira ati, murampa iki nanjye nkamubagabiza? Bamubarira ibiceri 30 bya feza. Kuva icyo gihe atangira gushaka uburyo buboneye bwo kumutanga. Ngaya amagambo y'Ivanjiri ntagatifu. Ndababwiza ukuri ko nta numwe uva kuri iyi si atabonye icyo kigeragezo cyo kubona abantu yakundaga, abantu yitangiye, abantu wakoreye ibintu byose byiza utatekereza ko hari n'uwabikwitura, wajya kubona ukobona uwo muntu ni ugutanze. Niba habaye urubanza akagutanga, niba asanze abantu bari kugutera amacumu nawe agashyira amandi, niba asanze abantu bakuvuga nabi aho yakwinumiye ngo atere utwatsi, aho ugasanga arakunduye abaye umugambanyi nk'uwandi. Ibyo rero ntibikabakura umutima, ntibikabahahamure ngo bitume muva mu nzira nziza, kuko icyo Satani abagamije ni ukuvuga ngo uyu muntu burya Satani arwanya umurwanya. Muzarebe umuntu w'umusatanike
abantu bibwira ngo niba ufite ngo rubonere, niba ufite ibyishimo mu buzima, kuko nta byago byinshi bimubaho, ko abafite amayeri, abafite uburyarya, abafite ibintu akoresha amashyari ye, abafite utuntu akora ku buryo mbese ahorana ibyishimo ariko bya fake, ibyishimo bitimbitse. Noneho rero nk'abantu bakunda Imana, abantu basenga, abantu bashaka kwitagatifuza, iyo utangiye kujya mu nzira yo kwitagatifuza, iyo utangiye mu nzira yo kwanga Satani n'imizi ye yose n'ibikorwa bye byose, icyo gihe Satani n'abagaba ibitero bizaguhashya bikagukura muri iyo nzira nziza wari urimo, akoresheje abantu wizeraga, abantu wakundaga, bakakurwanya bakagutesha umutwe, ukibaza impamvu ntuyibone, ariko ntukabanga, ujye umenya ko ari Satani ubakoresha kugira ngo baza gutesha umutwe, uve muri ya nzira nzima, ya nzira nziza yo kuyoboka Yezu Kristo, winube, uvume, uca iteka, ukora ibibi, noneho baragukuruye, akugaruye muri Gehinomu. Ntimubyemere bavandimwe, umenye ko niba warangamiye umusaraba, wibuka yuko Yezu Kristo yatubwiye mu ivanjiri ngo ushaka kunkurikira wese niyegure umusaraba we, ashyire ku bitugu ankurikire. Uzumva agenda yibarada azamenye ko atankurikiye, ko inzira zanjye zirababaje, it's a narrow way, nakayira gafunganye niko kajya mu ijuru. Ntabwo inzira ijya mu ijuru ari igihogere ngo uragenda uceza, uragenda wigira nabi, barabibona baceza, bakanywa, bagasinda, bagakora bidakorwa, bumva banezera ko urya munezero n'uwa Satani ntumara kabiri kandi ubu bajyana habi. Twebwe abarangamiye ijuru n'umusaraba tugomba guheka, tujye tubizirikana ko nugenda wumva wibarada uzamenye kudakurikiye Kristo, nugenda ubona imisaraba ikuziga uzamenye ko uri kumwe na Yezu Kristo, uzamuhamagare, urangamire umusaraba we, azagutiza imbaraga zo gutsinda paka ugeze kwizuka nyuma y'iminsi 3. Nyuma y'iminsi 3 bivuga igihe gito cyane. Sematavu yo kwihangana, ugakomera mu kwemera, ugatabaza Uwiteka, aragutabara nk'uko yatabaye Yezu Kristo ku musaraba, avuze ati dawe kuki untereranye n'iki. Ariko nyuma y'iminsi 3 abanzi be bose yarabatsinze, azuka yera nk'izuba. Dukomere rero ku musaraba, nubona umugabo wakugambaniye, cyangwa umugore wawe, cyangwa umuvandimwe wawe, cyangwa umuturanyi, cyangwa inshuti wizeraga, cyangwa inshuti mwasangiraga, akakugambana gukora ibintu utateye ko yagukorera, ntuvume, ntusubire inyuma, rangamira umusaraba, ushyire ku bitugu, uhamagara Imana, Imana Data, uti kuki Imana unteranye n'iki. Azakohereza igikombe n'umumarayika, ukinyweho ubona imbaraga zikataza zigana inzira y'ijuru. Kandi nukora ibyo, nyuma y'iminsi 3 gusa uzazuka wera nk'izuba. Ngubwo ubutumwa bw'uyu munsi, murakoze cyane. Reka dushimire Nyagasani, hanyuma tukomeze twishimira umunsi w'icyumweru cyiza, dukurikire n'andi masomo abapadiri n'abapasiteri bari buduhe uyu munsi, nayo yuzurize kuri iyi nyigisho Roho Mutagatifu adusangije avuye mu gitabo cy'umukunzi wacu. Dawe Mana nyir'impuhwe zitagira urugero, ni ukuri ngushimiye imisaraba yose wampaye mu bugingo bwanjye, ngushimiye uriya wese, yaba mama, yaba data, yaba muturanyi, yaba umuvandimwe, yaba inshuti, yaba umugenzi duhuriye ku isoko cyangwa mu mayira, uzambera umusaraba, uzame kutwara afite ibyishimo bikomeye, mvuga nti uyu niwe teme rizanyuriza, nkambuka Yorodani nkayambukiranya, nkazagera muri Yerusalemu nshya. Ndakwinginze ngo abavandimwe bose baduhekeshe umusaraba, abo babyeyi bose baduhekeshe umusaraba, abo bana bacu bose baduhekeshe umusaraba, abo bakunzi bacu batugambanira, izo nshuti z'agatasohoka twizeraga, umunsi umwe zikaducinywa zikadutesha umutwe nta mpamvu igaragara. Tujye twibuka ko atari bo, ari Satani wayoboye kugira ngo aduteshe yanzira y'ubutagatifu, maze turangamira umusaraba, tuguhamagara tuti dawe kuki untereranye n'iki. Maze nitugera kuri iyo ngingo, nawe utwohereza umumarayika adusomeshe ku gikombe cyo mu ijuru, tubone imbaraga zo gukataza mu nzira nziza tukurangamiye, maze ku munsi wa 3 tuzukane nawe. Kubwa Yezu Kristo umwami wacu, komeza uduhe izo mbaraga, kandi uduhe kugira ngo tuheke nk'uko Mutagatifu Kizito Mihigo yawuhetse, tubabarire kandi twimanganye, kandi turangamire ibyishimo bizahoraho iteka tuzasangira nawe, kuko bisumbye kuri inshuro zitabarika
utwishimo duto satana dushikisha kuri iyi si. Ibyo byose mbigusabye ku bwa Yezu Kristo umwami wacu, mubana mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amina. Mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani uha umugisha abatega amatwi ubutumwa bose, uha umugisha abari mu misa bose bakurikire batarangaye, inyigisho zose zibakore ku mutima kandi zihindura ubuzima bwabo. Ku bwa Yezu Kristo umwami wacu. Amina. Bavandimwe mugire icyumweru cyiza kandi tuzongera ejo kwa mbere, ubwo Imana mwese ibaha umugisha. Yari Christina Mukama ubakunda cyane.